hanyuma abantu bari basakuzaga umugabo wabo mu gihe gutana ni ukujya mu rukiko ariko iyo mpamvu ntaduteganya ariko nababwiraga ngo muvuye ahangaha babarije Sabrine ngo uri umugore wandi kandi ibyo kujya muri kiliziya nawe mutarabikora no kujya kubigwa kuko bizaba byanditse n'ibitabo muyifate rero nk'aho indi ari imihango iherekeza ishyingirwa gusaba no gukwa yarumve ko nkubito warakoye warasabye urakwa koye oscar warangije gusaba no gukwa byose hasigaye umunsi gusa ubwo ibyo muri famiye byararangiye uburenganzira bwo gushyingirwa mu gihugu bashatse iyo bemeye amategeko yabo tugira ishyingirwa ryabo turarigenera ndumva ari ibyo gusa ibindi ntabwo byemewe abageni bacu rero kugira ngo tubemere kubashyingira hari ibyo twabasabye amategeko ateganya ni ukugaragaza igihe bavukiye ko batigeze bashyingiranwa n'abandi undi muntu n'abantu babiri basinyira n'ibihumbi 2500 bijya muri mu kigega cya leta ubundi mariage igakorwa harimo rero abategereza ngo bagire bije nini cyane ntacyo bivuze murayikora mukagenda mukabana nabi murayikora ni ukuvuga ngo umuntu yujuje ibyo ngibyo badafitanye imiziro turamushyingira mwabyumvise abasore barimo hano n'inkumi mpana gutegereza ngo ngo mubone sare nini mubone ni uburyo bworoshye kandi bufasha abashyingiranwe turi buryo impamvu rero tubasaba ko mugaragaza ko muri ingaragu si iyindi ni uko nta gukora amasezerano n'abagore benshi cyangwa yishyingirwa n'abagore benshi cyangwa abagabo benshi tukaba twibaza rero ko bageni bari hano twizere ko nta yindi ishyingirwa mwakoze niba mwarabikoze uwo mwarikoranye mugomba kuba mutakibana nk'umugore n'umugabo mukaba mwarakoze divorce mwaratanye burundu ndibaza ko nta wasize umugore bashyingiranwe cyangwa umugabo waze gushyingirwa nawe Robert na Sabrine cyangwa nk'umugabo mutarashyingiranwe none ukaba umutaye ukaza gushyingiranwa n'undi tubanze tugukurikirane umugabane umutungo mwabanagamo iyo utegereje ariko ufite 18 akaba ari impamvu ishobora kuba gutuma washyingirwa ababyeyi cyangwa abahagarariye ababyeyi babisaba minisitiri ufite ubutabera mu nshingano agatanga ubukure ugashyingirwa impamvu rero zishobora kuba zitandukanye iyo yumvikana arabubaha kuri 21 abageni bacu ndabona bayifite nyirakindi ntayo mafaranga ajya mu kigega cya leta ariko nanone hari za mariage batubuza gukora hari abantu batubuza gushyingira mwaribwiranye Faustin wibwiranye na madamu mwasanze nawe muhurire nawe mwaribwiwe nande umugabo cyangwa se umugore n'undi mugore niyo mpamvu twizera ko mu bageni dufite hano abicaranye basezeranye kuza gushyingiranwa harimo uw'igitsina gore n'uw'igitsina gabo si byose ngaho ni mubitubwire noneho igitsina gabo ni nkubito ni ku itegeko rivuga rero muratuma abageni bacu batumva kandi aribo babigenewe ishyingirwa rigomba kubahiriza amategeko ni ibyo maze kuvuga ariko baratubwira ngo no kubana ugomba kubahiriza amategeko ariko hari n'igihe nyine bamwe bagirana ibibazo bagatana nabyo bigomba kubahiriza amategeko nibyo nakoze ngo ikindi rero tubwira abageni bacu ni inshingano zibategereje murazizi cyangwa gusa si mushaka gushyingirwa Janine ni wowe wiyemeje ku
kubana neza no bagiye niyo shingano ya mbere ni ukubana n'uwo mugiye gusezerana ni nshyashya hajya abantu byari bakibeshya ngo twarapfundanye ushakiye Ugiri ukabana Nathan ushakiye Sabine ukabana Robert ushakiye Faustin ukabana Naomi niko bivuga adresi imwe ni ukubana ubaha mu ubundi itegeko ryavuga ngo aho ugiye ukajyana n'umugore wawe kandi byari byo koko ariko ubu kubera ubuzima turimo uragenda ukajya mu mahanga ariko abazaho kenshi rero mbabwira ko ari uguhuza adresi ni ukuvuga ngo mugomba kubarizwa mu gihugu kimwe intara akarere umurenge akagari umudugudu inzu icyumba n'igitanda nabyo ngo inshingano zikurikiraho ni ukudahemukirana muri twagombye kuba abantu tutahemukirana ubwacu ariko ubudahemukirana bw'umugabo n'umugore bisobanuye iki twabaza none pe nkubito unywa inzoga ntazo unywa Jean Pierre Robert Foste. Ariko ujye muri bubone nuko muzabona uko bazinuye. Mugomba rero kubabwiza ukuri. Umunsi wa mbere. Kuko nutanga inzoga rwose byinshi bizakemuka. Uzajya utaha kare. Kuko abagore be ntabwo bakunda umuntu utaha atinze. Mwabyumvise uzarwana uzajya mu ngeso mbi nyinshi niko abantu benshi bavuga ariko sinzi ko ari cyo ushobora kuba utazi nk'aho ukazijyamo ukajya mu zindi ngeso niko odile ntabwo ubizi Francine ntazanywa nawe ntazanywa ni byiza mu by'ukuri ariko bikomeze gutyo cyangwa mwatekereje ugomba kubamo hari imyambaro hari ukwivuza hari uko kubera ko mwashatse abafasha ni gatatu mu gitondo saa sita na nimugoroba arasi iri kuwa gatandatu ni cumi na kabiri ko mubaye babiri ni gatandatu wacyatse yazingaye Oscar z'ibyumba bingahe bitatu ku muzara muri kimwe se abazara mu kindi ni bande abantu bajya gukingirwa bashaka inzu ibahenze kubera ko abantu begeranyije ingufu cyangwa no witeguye ukabikora ariko nyuma yaho haza ikibazo haza krize kandi ibyo bintu ndababwira ngo mushake inzu niba yaba ifite icyumba kimwe muzarara muri kimwe kandi kizabakwira mwabyumvise abantu bajya hano muri aya mazu Nyarutarama ngo nashyingire barakuvanamo zihenze ko umuntu akingirwa umutungo ukaba w'umugabo ahavuka ntihagire icyo bamupimira kandi umutungo uhari akaza akabaho nabi ubu ndavuga umugore ubu ngubu iyo dushingira abantu turabaza ngo mugiye kubana umutungo wanyu bwite ni gute muzacunga umutungo ukababwira ngo dore uburyo buteganyijwe ari butatu ni ubuhe Francine uburyo butatu bwo gucunga umutungo Naomi Janine utavanga na kimwe ivangura mutungo risesuye aho ngaho na kimwe uvanga uburyo bwose ni bwiza ariko uhitamo bwo mushaka benshi rero ndabona mwese ndabona mwahisemo ivanga mutungo rusange ni ukuvuga ngo iyo babaje batarabyara muragabana ijana mirongo itanu ku ijana mirongo itanu ku ijana kandi ndahamya neza ko Robert na Sabrine batanganya umutungo bajya gushyingirwa hari urusha undi iyo mwahuje rero umutungo umwe mwawugabana mukarwana umutungo ane hari igihe rero umuntu yitegura kugira ngo ashyingirwe akubaka inzu akagura imodoka akagira ate byose akaba ari urusha mugenzi we kubera urukundo bagashyingira mu rugo mwakoze ivangamutungo rusange yanze ayifite aha imodoka ayifite atya amafaranga arayafite muri make abaye umukire igiswahili hano hanze abakobwa urabumva bamwe ngo tumukwe ni biriya iyo
iyo habaye bakawuzana abahesha b'inkiko bakawubagabanya niryo kandi rita agaciro nkubito bangamutungo rita agaciro ryari ubundi ikindi gihe rita agaciro niyo iyo mwashakanye apfuye ibyo biba birangiye uzatanga kuko mwababanye munabi kuko araguherekeza ubwo nderekana hano uko araguherekeza ari akarimo gake yataka kisekera ko umutungo amusigaye akubwira ngo abantu byara bari mu isezerano ryanjye nabo atoya yo mu rukiko rero ubanze umutungo wanjye banze ufate mu ntoki komere kuri ibanga umutungo rusange uvuga ngo ni ukubana neza mutabanye neza muzahungabana nirwo rubanza rukomeye rubaho icyanyuma tubwira aho dushingira mbere y'uko barahira nicyo kwirinda nibyo kwirinda murabona ije zo gukora imeze mwaribone mwazanye aba bantu bose ifite agaciro nk'uko yabivuze iyo mutanye burundu iyo abashakanye batanye burundu ni divorce ibyo biba binababaje kuko muba mutanye mukiriho icya kabiri ni uko mwe aba yitabye imana iyo yitabye imana turavuga ngo ntiyitabye imana kubera wowe ntabwo ari we wamuremye ari naho mvuga ngo rwose ubuzima bw'umuntu nk'uko babivuga muri itegeko nshingano aho tuvuga mu ngingo 12 na kangahe ntabwo buvogerwa iyo umwashyingiranywe afite ibimenyetso afite uburenganzira bwo kujya gukureka ntabwo ari ugukeka ntabwo ngo ari ugufuha icyo bivuga ni uko ufite ibimenyetso hakurya mbona benshi bihanganira rimwe cya gatatu Robert ariko noneho muzatangira kurarana ryari reka mbabaze Natani 18 18 wa gatandatu ubu ni muri weekend Robert rwose ngaya yashyire mu gihe ariko nzamubwira nzishyura minerivare hanyuma uyambwire kwigurira shenete y'izahabu hari za nshuti zawe za kera z'abakobwa ari z'abagabo ari ntabwo ugomba kuvogera aho ngaho mwabyumvise ejo nini yewe iyamuremye Oscar maze kumva icyo amategeko asaba abashakanye nta gahato nemeye ko umuhire Jeannine ambera umugore tukabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda biteganya yewe umuhire Jeannine maze kumva icyo amategeko asaba abashakanye nta gahato nemeye ko iyamuremye Oscar ambera umugabo tukabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Semana Felix niya shuti Marie munyengabe yewe Kayura Felix umwanditsi irangamere mu murenge wa Remera maze kumva amasezerano yamuremye Oscar na n'umuhire Jeannine yamuremye ruhame rwa benshi nshingiye kandi kubasha amahirwe n'amategeko nemeje ko kuva ubu bashyingiranywe nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya
reka dusoze Jonathan abari mugabo be n'amategeko wa Batugira Batugira kaba abari neza Jean Pierre yamuremye Oscar abari mugabo we n'amategeko wa Muhire Janine umuhire Janine kaba abari mugore be n'amategeko ya yamuremeje Oscar I've kissed the moon a million times, danced with angels in the skyline. I've seen snowfall in the summertime, felt the heat of the powers above us. I've seen the world from the highest mountain, tasted love from the purest fountain. I've seen lips that spark desire, felt the butterflies 100 times. I've even seen miracles. I felt the pain disappear, but still haven't seen anything that amazes me quite like you do. You bring me up when I'm feeling down. You touch me deep, you touch me right. You do the things I've never done. Number one. I've sailed in a perfect dream. I've seen the sun make love to the sea. I've kissed the moon a million times, danced with angels in the sky. I've seen the tears disappear, but still haven't seen anything that amazes me quite like you do. You bring me up when I'm feeling down. You touch me deep, you touch me right. You do the things I've never done.
c'était l'eau et le pain, l'odeur du bon café le matin. Le bonheur fait de tout petit rien avec elle. Les dimanches sans se lever du lit, les volets refermés sur Paris, simplement pour oublier la pluie avec elle. Avec elle, c'était jamais l'hiver. Il poussait des bleuets sous la neige. Il ne tournera plus le manège. Avec elle, elle a tout emporté loin de moi. Comme son cœur est parti en voyage, elle a pris ma vie dans ses bagages. Avec simplement, la télé, les petits restaurants, on parlait même de faire un enfant avec elle. Aujourd'hui les volets sont ouverts, dans la chambre il y a trop de lumière, et mes yeux ne regardent plus qu'hier avec elle. Ntawatinya noneho kuvuga yuko Jeannine ari madamu wa Oscar, navuze ngo mu rwego rwa leta, kubera yuko tumaze kubabona bamanitse ukuboko bari mu kurahira. Ubwo rero ku bana batoya ndavuga barumuna babo, hari icyo birimo kubabwira. Ku babyeyi bo n'ibyishimo. Aba bantu mubona bateraniye ahangaha bafite umunezero mu mutima wabo kubera mwebwe. Kubera iyo mpamvu rero ntago turi buze kujya imbere cyane tutabanjije gusenga. Warakoze icyerekezo cyacu. Mufashe rero Imana, turaza kuvuga n'ibindi uko biri bugende bikurikirana. Mutima we